byari ukambira ngo ina batirwa karatona ngo ntegera umurambyo waje uvugura wuze ntegera wo kundonda nabateru tese wa musore wo hanze byaje kugenda gute ati numvishije bitahabicamo n'ubu yaho twari twicaye nabandi bagabo barambwiye ndabwira ati inabaterwa karavugana n'umwana uri uri hako aha ubabwire ko ingoma za hindu imirisho uri kumurambya kundonda nuko ka tese byaje kugenda gute n'urya wo hanze ati mama urabona yagumye kuzana maneno azana ibintu byinshi ati ndamure Nana wimurenge butwigisha byimurenge kuko turi manga atoto tibagirwe byimurenge kanyamukwe ngo wimurenge utwigisha byimurenge kuko turi manga atoto tibagirwe byimurenge kanyamukwe ngo wimurenge utwigisha byimurenge kuko turi manga atoto tibagirwe byimurenge Ese ni cyo ni cyo naje gakira byinshi muri nonzo ikiganiro wa mucyo muhira ni kimwe cy'amwana semi horogiste yeah
Urabona yagumye kuzana maneno azana ibintu byinshi ati ndamureka
ati ndi none uwo muhungu akaba uwabake ni mwene nde ati ndi umuhungu w'abasita atakabumwishwa abanyabyinshi ibyo bintu kuramashije ni murafashije neza kuravuga ibintu ibyo bintu bavuga babitaniho cyangwa kurapfa kuvuga ara yakubwi konta yarose ugiye ibintu bimwe byinshi abantu bakavuga bagaseka ibintu nibitari byo guseka kwa mubizana uko warumpuye umutima ko ndu mu mutima utakiri mu gitere oya ya nushaka uwegeranye ntute kure nawe nuko ni kwa makuru ameze inabaterurwa turakisha gato inyondi hari uravugisha kuri ko inabaterurwa ibyo bintu wari mugari bwo amaze kumbwira ndi wasize nifu bizimbaho ndi ari yaneche muri inzu arabivuze icyo yakiraza ndarongera icyo yakungo ni kaderwa nayo nayo yayi nabaterurwa umurundi yise umwana namubwiye ati inabaterurwa umurundi yise umwana ngo ndakugarika ndi sara kugarikaho atahira nuko none ga ngaya makuru ngaya araho mugiko uza gupfaza so araho mugiko ibyo bintu uvuze ubihagazeho ko inabaterurwa araho waje umbwira ngo inabaterurwa yakwicaza kubira yuko afite umwana uryakuje bahaye bavuga arambwira ati kanagutuma kakubwira ati genda ugire inabaterurwa atuwa kumurambya kandi karaza ngo yabibwiye se iwo mwana ngo kera iwabo yabivuze ngo akeneye ko ngo azaza ngo bagafatirembo barafatirembo ridahari aha ryande inabaterurwa wanje njewe inabaterurwa mufatirembo ryo kumurambya nimuhira turagira gute nimuhira inakinje tuzohanga se tuzosubira kandi ndakuzuga nawe haruko ubiro dusaba uko usanga wafashe inabaterurwa mu bitugu kumushigikira namushigikira ku muntu ntazi ndakubwiye ngo uko usanga washigikira inabaterurwa inabaterurwa icyarato nawe nyina ravuga ngo avuye muri Amerika giye mu kumurambya inabaterurwa ese ntuzi ko nagejeje imyaka ngiyo inabaterurwa dufite barabana bacu bakuru bane aho none se nyine ko umva inabaterurwa nopfa kumubwira ngo kunda umuhungu wo kumurambya cyangwa wo mukajyoka ataramwikundiye njewe naya yanjye arayakubwira wicisha gati nyundo ari mu gikombe afite amapepe ari mu gikombe ibyimpavu ayo ni amapepe ari mu gikombe ndakubwiye ngo ayo ni amapepe uramubwira uwo mukozi umuzana kwande kwande mvuye mu bandi bagabo nkababwira ngo inabaterurwa karavugana n'umwana uri muri Amerika uwo mukozi umuzane kwande nayo kandi inabaterurwa namye mbona nuwa yangurira n'ibine inabaterurwa nuwa ubu bagito bwose wamushigikiye icyo nzi neza washigikiye inabaterurwa kuva muri ndarengana uravugana nawe kandi yicaya aha niho yicara tubwira makuru namubwiye nti so naza namubwiye nti so naza urayasubira no gukora makosa aha ibyimpa oya We'll be right back.